Uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'Imana mugezweho n'umuryango w'amatorero Beteli mu Rwanda. Turasuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amahoro y'Imana abane namwe. Turi kwa gatanu tariki 10 mu kwezi kwa 7 2020. Turaha ikaze mu ijambo ry'Imana ukuri kubatura. Uyu munsi turashaka kurebera hamwe icyo Bibiliya yita ubukristo cyangwa kuba umukristo. Hari impamvu y'ibyo. Tumaze iminsi tuvuga yuko ibimenyetso byose byo kugaruka k'umwami Yesu Kristo bimaze kugaragara, hasigaye gusa ko ibanda y'umwami ivuga. Rero ntabwo tuzi umunsi n'isaha, ariko ibimenyetso bitwereka ko turi mu bihe bidasanzwe mu bijyanye n'umugambi w'Imana. Nubwo isi ugarijwe n'iki cyorezo cya corona, akaba ari byo bivugwa mu rwego rw'isi yose, ariko ntibikatwibagize yuko umwami Imana aracyakomeza umugambi we wo gutunganya itorero no kuritegura kuzahura na Kristo. Niyo mpamvu rero nimba uri umuntu ufite ibyiringiro muri Kristo yuko wacunguwe nawe, rero ibyo isi inyuramo kuko natwe tuyirimo ntibikakurangaze. Ukwiye kumenya rero ko amaso yawe yo mu mwuka akwiye kumeza guhanga icyo Yesu yaguhamagariye. Niyo mpamvu rero tujya tusubire kandi kwibukanya ijambo ryitwa kuba umukristo icyari cyo. Ntabwo ari ibintu byoroshye, nuko ikibazo gisa nawe cyoroshye, ariko ntabwo ari ibintu byoroshye. Turaza kubibona rero. Ntabwo ari umwami Yesu Kristo mbere na mbere ari we yabwiye abantu ko ari abakristo, ko abamwizeye bitwa abakristo. Yesu abamwizeye yabitaga abigishwa be, ariko biratubwira ngo ijambo umukristo ryatangiye kuvugwa mbere na mbere mu byakozwe n'intumwa ibice 11 ku murongo wa 26. Nuvuga ngo ubuhamya bwa Kristo bwari butangiye kwamamara kuva Yerusalemu kugera Yudeya kagera no muri Samariya, ndetse ubuhamya bwa Kristo bwambuka n'imipaka ya Isiraeli bujya no mu mahanga. Rero bugeze ahantu hitwa muri Siriya. Siriya kino gihe mujya mwumva mu makuru yuko hari imirwano muri iki gihe. Iriya Siriya ifite umurwa mukuru kapitali yitwa Damascus mu Cyongereza. Aho muri Siriya mu mugi witwa Antiochia cyangwa Antioche mu Gifaransa, niho ubwa mbere na mbere abigishwa ba Kristo biswe abakristo. Babyiswe ari ukubera impamvu, ni ukubera yuko hariho ukuramya umwami w'isi y'icyo gihe yose ariwe umwami w'Abaroma. Nuvuga ngo rero umwami w'Abaroma yafatwaga nk'Imana, rero agasengwa bakamosereza imibavu. Kandi imibavu isanzwe wari umuhango ujyanye n'Imana, ndetse no mu mihango y'ipagani muri icyo gihe Imana za ipagani bazoserezaga imibavu. Hanyuma rero muribuka ko no mu Baheburayo Imana imaze kubiyereka yari mu ijuru n'isi, yabategetse yuko bazajya botsa imibavu ku gicaniro. Hari igicaniro cy'ibitambo, hari n'igicaniro cy'imibavu kiri imbere y'ahera hahera, cyangwa imbere y'ahera cyane hariho igicaniro cy'imibavu. Rero imibavu haba mu misengere y'Imana nzima, kuvuga ngo mu Baheburayo, haba mu misengere y'Imana za gipagani, imibavu yari ifite umwanya ukomeye. Na niyo mpamvu babanyabwenge b'inyenyeri bavuye iburasirazuba bagiye bayobowe n'inyenyeri kugira ngo baramye umwami w'Abayuda wavutse ariwe Yesu Kristo. Mu byo bari bagiye bamushiriye kumutura harimo n'imibavu, harimo izahabu, ishangi n'imibavu. Bisobanuye ngo imibavu uwo mwana yavutse n'Imana muri we, hari Imana muri uwo mwana, niyo mpamvu bamutuye imibavu. Kandi bariya abantu bari abantu bo mu buryo bw'umwuka, mu buryo buhanitse, bari mu cyo bita astrologie, ariyo yavuyemo astronomie muri kino gihe, ubuhanga mu byerekeye amanyenyeri cyangwa iyindi mibumbe iri mu isanzure uretse isi yacu. Rero iri astrologie, ubwo bwenge bwo kureba amanyenyeri, abambere na mbere babugizemo ubuhanga n'abantu bo muri Babiloni ya kera, muri abice bya Iraq. Niho bafite iminara minini cyane yari yubatswe yitwa Zigura. Aho niho abanyabwenge bahagararaga cyangwa bakoreraga n'ibikoresho byabo by'icyo gihe bidahanitse nk'ibyo
bitameze nk'aya ma telescope yubakomeye areba kure cyane, ariko rafite ubuhanga bwabo bwo kwiga amanyenyeri runaka yabonekaga muri icyo gihe, bikurikije n'ubushobozi buke bari bafite bwo kureba mu kirere hanyuma bakareba mu isanzure. Imana rero inyura muri iyo mikorere yabo ya gipagani ya astrologie, ibinyuramo kugira ngo ibazane mu byerekeye ubwami bwayo. Niyo mpamvu abo banyabwiga ibinyenyeri bari baziko ubuzima bw'abantu ku isi amanyenyeri uko ahagaze mu isanzure afite umwanya mu byerekeye amateka y'abantu, amateka y'isi uko igenda cyangwa uko amateka y'isi agenda. Niyo mpamvu Imana yanyuze muri ubwo bwenge bwabo babona inyenyeri idasanzwe, hanyuma noneho niho bayikurikiye, hanyuma ibageza aho Yesu yavukiye i Betlehemu. Ibyo rero bamutuye rero byerekana iyishyurirwa rero bafite kuri umwami w'Abayuda wavutse. Bamutuye zahabu, zahabu na kamero kibitabora kibidashira, kandi ibyo niyo nature y'Imana, n'Imana incorruptible, n'Imana ihoraho. Hanyuma bamutura ishyanga, ni ukuvuga ngo ni ibintu basigaga umuntu wapfuye mu kumushingura, kuvuga ngo uwo mwana wavutse n'Imana, ariko kandi mu buryo bwa kimuntu azapfa. Kuvuga ngo rero ni zahabu, nature y'Imana, incorruptibilité y'Imana, kutabora, kudapfa. Hanyuma imibavu, kubera yuko ari Imana, imibavu isobanura amasengesho, kandi amasengesho ntaturwa abantu, aturwa Imana. Hanyuma noneho nishangire no kuvuga ngo umubiri we uzicwa. Urumva rero yuko ubwo bwenge bw'amanyenyeri Imana yarabukoresheje kugira ngo izane abo bantu muri mu guhishurirwa ibya gakiza cyangwa iby'ubwami bw'Imana. Rero nk'uko twabibonye muri Antiokiya ya Siriya, niho abigishwa ba Yesu babatijwe izina abakristo, aho niho biswe abakristo kubera yuko kuri bo Kristo niwe yari umwami wabo, ntabwo ari Kaisari. Kandi kuri bo Kaisari ni umuntu apfa, ariko Kristo ni Imana, yarapfuye arazuka kugira ngo aducungure. Rero Kristo ahoraho iteka ryose, na niyo mpamvu abigishwa ba Kristo mu kinyejana cya mbere n'icya kabiri ndetse n'ibindi binyejana byakurikiye hagiye harangwamo itotezwa ry'abakristo mu gihe cyose Kaisari yafatwaga nk'Imana. Ku ngoma Kaisari umwami wa Roma yatekaga isi yose icyo gihe, rero ahantu hose Kaisari yafatwaga nk'umwami w'abami kandi Imana, ndetse igishushanyo cye aho kiri hose statue bakayipfukamira bakayiramya ndetse bakayosereza imibavu. Abakristo rero ibyo ntabwo bigeze babyemera, niyo mpamvu abigishwa ba Yesu baje kwitwa abakristo, kubera yuko Kristo niwe baturaga ko ariwe mwami wabo. Ibiro byabaye muri Antiokiya twavuze aho byanditse muri Bibiliya byakoze intumwa 11 ku murongo wa 26. Hanyuma ha kabiri hongera kuvugwa ijambo abakristo cyangwa umukristo ni mu byakozwe n'intumwa 26 ku murongo wa 28. N'umwami yitwa Agrippa wa kabiri, Paulo ariho ariregura avuga ukuntu yahuye n'umwami Yesu n'impamvu ariho haratotezwa. Hanyuma avuga ubutumwa imbere y'umwami Herode Agrippa wa kabiri. Hanyuma noneho arangije uwo mwami aravuga ngo Paulo ushaka kumpindura nanjye kuba umukristo, umva yakoze ijambo umukristo. Hanyuma hagatatu havugwa ni muri Petero wa mbere 4 ku murongo wa 16, aho Petero akoresha ijambo umukristo. Aho rero niho hantu tubona hatatu havugwa ijambo umukristo. Mumvise rero umukristo aho yaturutse, ntabwo ari Yesu Kristo umwami wacu yisaba abigishwa be ba mbere ngo muri abakristo. N'isi yo muri Antiokiya umwe w'abantu b'isi batari abakristo nibo babonye abigishwa ba Yesu ukuntu babayeho, ukuntu bakomeye mu gakiza kabo, ntibatinye no gutotezwa, bakaramya Kristo akaba ariwe bakorera, akaba ariwe basenga, bakanga kosereza imibavu umwana w'umuntu Kaisari umwami w'Abaroma, banga no kumuramya, bakavuga ko kuri bo umwami ni Yesu. Niyo mpamvu baje kubita abakristo, kubera ko ijambo Kristo ni ijambo ry'Ikigiriki rivuga Christos, rivuga
wasizwe amavuta cyangwa mu giheburayo mesia nuvuga ngo rero kuri bo Yesu Kristo niwe mwami agakiza kawo rero ubujyo ari bagakomeyeho mu mibereho yabo mu buzima bwabo kuntu bari batandukanije n'imibereho ya gipagani yo muri cyo gihe cyabo na niyo mpamvu rero isi ya gipagani niyo yaje kubita ko ari aba Kristo kubera yuko bagaragaza Kristo mu buzima bwabo kandi ko batazigira na rimwe bahemukira igihango bagiranye n'uwo bacunguye ariwe Yesu Kristo. Ese uyu munsi twebwe isi itazera Kristo iyi twitegereje iravuga ngo muraba Kristo mugenda nka Kristo muvuga nka Kristo mubaha Imana nka Kristo yubagase mu by'isi iby'Imana yanga namwe se murabyanga iby'Imana yita icyaha mwebwe mubyita icyaha kubera ko isi iri mu mwijima isi ntabwo izi gutandukanye ku buryo ni ku moso niko birivuga ese twebwe dutandukaniye he n'isi isi turimo mu migenzereze yayo kubera yuko hari ubwami bw'Imana n'ibyabwo hariho n'iyisi n'ibyayo kandi biravuga ngo isi yose iri muri wa mubi Satani. Bibiliya ntabwo yigeze ireka kutubwira iby'isi ndetse Yesu mbere yuko yitanga ku musaraba yaravuze ngo umutware w'isi ajugunywe hanze kandi ngo ubu isi ikiriweho iteka. Ibyo ni ibintu rero by'ingenzi kumenya kugira ngo tumenye impamvu umwami Yesu yavuze ngo nkuko ntari uw'isi namwe ntago muri ab'isi kuko isi kunda ibyayo. Nkuvuga ngo impamvu isi itanyakiriye itakiri ijambo ryanjye nuko ntari uw'isi ngo namwe rero ntimuri ab'isi aho nanyuze nimubabizerwa kuri jye namwe ni ngombwa muzahanyura. Nimba isi yarampaye icyubahiro ubwo namwe izabaha icyubahiro, nimba isi yaranyanze namwe izabanga. Hanyuma aravuga ngo umwigishwa ntaruta umwigisha ati nimba barankoreye ibyo birumvikana ko mwebwe abigishwa banjye ni ngombwa namwe bazabibakorera ndetse babakore n'ibiruta. Iki nacyo bibiri tubwira ngo muri mwisi ariko ntabwo muri abayo, ariko muri iminsi yo twitegereje ubukristo kwa kino gihe ntabwo itandukanirizo ari nini cyane kubitwa abakristo n'isi barimo na niyo mpamvu isi idutoteza gake cyangwa ntina dutoteze kubera yuko nta tandukanirizo rinini riri hagati y'abitwa abakristo kwa kino gihe n'isi batuyemo. Ibyo rero nibyo tushaka kurebera hamwe ese ubukristo Bibiliya ibuvugaho iki. Tumaze kumva ijambo umukristo cyangwa abakristo aho yaturutse n'isi yatangira guhamya abigishwa ba mbere b'umwami Yesu Kristo mu murwa witwa Antiokia muri Siriya. Shalom. Umuryango w'amatorero Betelehemu mu Rwanda urakurarikira gukurikira inyigisho z'uruhererekane zifite insanganyamatsiko igira iti ukuri kubatura. Mukaba muzigezweho na Apostle Dr. François Nkurunziza. Ni buri wa gatatu na buri wa gatanu guhera saa mbiri n'igice za nijoro ndetse no ku cyumweru guhera saa saba n'igice z'amanywa. Izo nyigisho wazisanga kuri YouTube channel ya R.Betel TV ndetse na Facebook page ya Community of Betel Churches in Rwanda. Reka rero twumve Bibiliya icyo itubwira ku byerekeye ijambo umukristo. Dusomye mu rwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Abakorinto y'ice bitanu ku murongo wa cumi na karindwi. Umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari cyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Iri ni ijambo rero rivuga mbere na mbere kuba umukristo icyo ari cyo. Bivuga ngo iyo tumaze kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, noneho tukakira umwami mu kwizera, tukihana ibyaha byacu tukamwakira ko atubera umwami, kuvuga ngo aganze ategeka ubugingo bwacu, ngo hari ikintu gikoreka ngo kikaduhindura kuba icyaremwe gishya. Umuntu akaba icyaremwe gishya, ibya kera ngo biba bishize, turaza kubona ibya kera ibyo ari byo, ngo dore byose biba bihindutse bishya. Ni ibiki ibyo bya kera? Na nibyo Pawulo avuga mu Bagalatiya ibice bitandatu ku murongo wa cumi na gatanu, aravuga ngo kuko gukebwa kutagira umumaro cyangwa kudakebwa keretse kuba ikiremwa gishya. Hano Paul aravuga ku byerekeye imihango y'idini y'Abayuda ariyo yagaragazaga umuyuda ukuri n'utari umuyuda, nko gukebwa
ukebwa nitego imana yabwiye Abrahamu cyogera afite imyaka 99 hanyuma imana imuha itego ngo isezerano agiranye na Abrahamu n'urubyaro rwe nuko buri muntu w'igitsina gabo wese azajya akebwa ku munsi ugira umunani umwana avutse w'umuhungu agize iminsi umunani akwiye gukebwa ibyo nabyo twabonye ko ku minsi umunani ubushakashatsi mu kijana cya 20 mwaka wa 1932 niho ubushakashatsi bwavumbuye ko iyo umwana afite iminsi umunani mu maraso ye abari vitamine K niyo ituma amaraso ahagarara iyo umuntu akomeretse yuta coagulation ariko murumva ko imana yibwiye Abrahamu yuko umwana w'umuhungu azajya akibwa ku munsi umunani ariko ntabwo yigeze abwira Abrahamu impamvu ako imana yari yaturemye yarizwe kuri uwo munsi umunani ni umubiri w'umwana ufite ibihagije kugira ngo amaraso iyo avuye atava menshi ko ahita haba coagulation amaraso akareka kuva ibyo rero ushagashatsi bwabimenye mu 1932 rero gukebwa ni ikimenyetso cy'isezerano riri hagati ya Abrahamu n'Imana n'abazamukomokaho na niyo mpamvu abayuda bose bakomeje gufata gukebwa nk'ikimenyetso kibaranga nk'ishyanga ry'Imana ariko rero mu buryo bw'umwuka nubwo twavuze ko isezerano rya kera ni igicucu isezerano rishya mu buryo bw'umwuka gukebwa byamenekanishaga umuntu nizera Yesu azatangira kwiyambura umuntu wa kera nirarije n'ibyabye akambara umuntu mushya Imana yaremye muri we kubwa Yesu Kristo yakiriye na nibyo Paulo yaje gusobanura mu rwandiko yandika Abefeso ibice 4 ibyo ni ibintu by'ingenzi tukwiye kumenya nta kintu na kimwe mu isezerano rya kera kidafite icyo cyamenyekanishaga mu isezerano rishya niyo mpamvu rero Paulo avuga ngo gukebwa ntacyo bimaze no kudakebwa ntacyo bikungura aragaragariza hano yuko imihango n'imigenzo y'imisengere y'Abayuda ntacyo imaze kubera yuko ukuri kwaraje muri Kristo Imana icyo ishaka nuko tuba ibyaremwe bishya rero kubyerekeye twebwe rero ntabwo ari imihango gusa n'imigenzo y'imisengere cyangwa imigenzo n'imihango y'idini nk'Abayuda gukebwa wari umuhango w'idini akaro ubagaragaza ko ari Abayuda ari ubwoko bw'Imana ariko ubu ntabwo ariko bimeze rero gukebwa hano twabifata nk'ibintu byose bijyanye n'imigenzereze ya wa muntu wa kera yari aturimo umuntu w'isi ni ukuvuga ngo ibintu byose biranze ubuzima bwacu mbere yuko Yesu Kristo yinjira mu bugingo bwacu tukwiye kubirebamo iby'Imana yita ibintu bitajyanye n'ubwami bwayo n'ibintu bijyanye n'ubwami bw'Imana iyo birivuga ngo kwiyambura umuntu wa kera nuvuga ngo no kwiyambura uburyo twari tubayeho mu gihe tutari bwamenye ukuri ko muri Kristo iyo tumaze kwakira ukuri ko muri Kristo ijambo ry'Imana rihita ritumurikira noneho tugasobanukirwa ibyo twatojwe n'isi tukabyita ko ari bwo buryo bwo kubaho noneho tugatangira gutozwa rero iby'ubwami bw'Imana niyo mpamvu rero Paulo avuga ngo twibutse ko hano urwandiko yandikiye Abagalatiya yariho arahangana n'imihango n'imigenzo y'idini y'Abayuda yari yaje kurwanya ubutumwa bwiza Abagalatiya bari bakiriye noneho haza abandi bigisha b'Abayuda bashaka yuko nubwo bakiriye Yesu ariko bakwiye no kumenya ko gukizwa neza nuko babifatanya no kubaha no kubahiriza imihango n'imigenzo y'Abayuda uvuga ngo imihango n'imigenzo iri mu mategeko ya Mose nko gukebwa n'ibindi Paulo aravuga ati rero ibyo ntacyo bimaze kuko muri iki gihe kizanurisha igikuru ntabwo ari imihango n'imigenzo ni ukuba icyaremwe gishya muri Kristo Yesu none kuba umukristo Bibiliya ivuga ko ari iki iyo dusomye ku buhamya bwa Paulo mu ntambara yanyuzemo avuga ubutumwa nk'intumwa ya Kristo hanyuma akagenda ashyirwa mu ibohero igihe yariho ariregura imbere y'umwami Agripa iyo dusomye mu byakozwe intumwa ibice 26 ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 12 aravuga ubuzima bwe muri make mbere ya Kristo atarahura na Kristo hanyuma uhereye ku murongo wa 13 kugeza kuri 18
aravuga ukuntu yahuye na Kristo. Hanyuma uvuye ku murongo wa 19 wageza ku murongo wa 29 aravuga rero nyuma yo guhura na Kristo. Iyo usomye ibyakozwe n'intumwa ibice 26 urabonamo mu buhamya bwa Pawulo, urabonamo ibice bitatu mu buzima bwe. Hari igice cya mbere atarahura na Kristo akavuga ko ubuzima bwe icyaburangaga, ubwo ni ibyakozwe n'intumwa ibice 26 ku murongo wa 4 kugeza ku 12 ibyaranze muri make ubuzima bwe atarahura na Yesu Kristo. Hanyuma ku murongo wa 13 kugeza ku murongo wa 18 muri iki gice cya 26 ibyakozwe n'intumwa avuga ukuntu yahuye na Kristo. Hanyuma kuva ku murongo wa 19 kugeza kuri 29 muri iki gice cy'ibyakozwe n'intumwa ibice 26 aravuga rero ingaruka zo guhura na Yesu Kristo. Ibi rero bitujyana kuri uku kuri yuko mu bukristu bwose buzima hakwiye kuba harimo ibi bice bitatu hano mu buzima bw'umukristu kuri wese. Hakwiye kuba hariho ikintu kiranga ibyo bintu bitatu, uvuga ngo mbere yuko uhura n'agakiza ka Yesu Kristo, mbere yuko witwa umukristo. Kurumva mbere twa tuzi ko umukristo ni ukuba yarabyawe n'ababyeyi ba Kristo bakaba bafite idini rya gikristo, wenda akaba yaranabatijwe. Ibyo nibyo bitaga umukristo. Ariko hano twumvise ko umukristo ni ijambo ryavuye mu batari abakristo bakabona abigishwa ba Yesu bari hariya mu gihugu cya Siriya icyo gihe mu kinyejana cya mbere mu murwa wa Antiokia. Noneho baravuga ati bariya ni abakristo kuko bababonyemo Kristo, bavugaga bahamirizaga baramubonye muri bo, babonye ko batandukanye nabo, bavuga ati koko bariya abantu basa n'uriya bavuga bizeye basa na Kristo. Nduvuga ngo n'isi bahamirije batangiye ubuhamya. Muribuka ko ijambo ry'Imana twasangiye kwa gatatu ryavugaga ngo hari ubuhamya bw'uburyo butatu, hari ubuhamya umuntu yitangira, hari ubuhamya abandi bagutangira, hari n'ubuhamya Imana igutangira. Aha rero abantu bo muri Antiokia badakijijwe nibo batangiye ubuhamya, abigishwa ba Yesu abari bakijijwe mu kwizera Yesu bakamuhamiriza, abo nibo baje kwitangira ubuhamya n'abatizera bati koko muri abakristo, bariya ni abakristo. Urumva rero umukristo ukuri arangwa n'ibyo bintu bitatu: ubuzima bwe atarahura na Yesu, hari ukuntu yarabayeho, hari ukuntu yitwaraga, hari ukuntu yatekerezaga, hari ukuntu yakoraga, hari ukuntu yagendaga. Hanyuma hari igihe yahuye na Yesu Kristo mu nzira zitandukanye, kuko Yesu agenda ahura n'abantu mu buryo butandukanye, ahantu hatandukanye no mu nzira zitandukanye. Aho Sawuli yahuriye na Yesu ntabwo ariho Petero yahuriye na Yesu, aho Petero yahuriye na Yesu ntabwo ariho Matayo ariwe Lewi yahuriye na Yesu, aho Matayo yahuriye na Yesu ntabwo ariho Zakayo yahuriye na Yesu. Ni kuvuga ngo rero abantu bagiye bahura n'umwami, umwami yagiye abasanga mu buzima bwabo ahantu runaka mu gihe runaka no mu buryo runaka, ariko n'umwe ni Yesu Kristo waje mu isi gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Rero ngo twese abana b'abantu twarazimiye imbere y'Imana, tumeze nk'intama zazimiye, intama zazimiye, umwe wese yazimiriye mu nzira ze, inzira z'isi. Si ngombwa yuko uba umusinzi, umusambanyi, umujura, umwicanyi, umubeshyi kugira ngo umenye ko wazimiye. Imbere y'Imana umuntu wese atarahura na Yesu Kristo, Imana yimwitegereje muri isi y'umwijima ibona ko ameze nk'intama yazimiye, kandi ikaba yazimiye nko mu kabande, mu mahwa, mu biti, mu mabuye, kandi hariho inyamaswa zishobora kuyigira nabi iyo ntama. Izo nyamaswa rero nizo Bibiliya yita abadayimoni. Kuvuga ngo hari ibintu byinshi bishakisha ubuzima bw'umuntu atarakizwa kugira ngo bumurimbure azapfe atarahura n'umukiza. Rero nimba uri umukristo umenya ko ubuzima bwawe bukwiye kurangwa n'ibyo bice bitatu byaranze ubuzima bwa Pawulo mu buhamya yatanze tumaze kuvuga, hakwiye kuba ubuzima bwawe mbere yo kuhura na Yesu Kristo uko wamwumvise n'icyatumye umwizera, hari igihe runaka, ahantu runaka, isaha runaka, mu buryo runaka wumvise ibya Yesu Kristo, hanyuma umwuka w'Imana arakwemeza kuri umunyabyaha, arakwemeza yuko Yesu niwe wenyine ashobora kuguha agakiza, ashobora kugukiza urubanza rw'ibyaha, kubera ko kuko abanyabyaha hari igihe Imana izacira imanza abazima n'abapfuye. Noneho ukakira Yesu, uwo mwanya urahari. Hanyuma nyuma yo kwakira Yesu rero umwami n'umukiza, Bibiliya ihamya ngo umuntu ntabwo akomeza kuba muri bwa buzima, hari ubundi buzima bushya atangirana n'Imana, nibwo buzima bwo kwizera.
iyo ibyo bintu bitatu bidahari mu buzima bw'umuntu witwa umukristo, ntabwo aba ari umukristo, ntabwo aba ari umwisho wa Yesu, aba ari gusa mu idini. Niyo mpamvu muri iki gihe tutegereje kugaruka kwa Yesu, tukwiye kureba neza, tukagaruka ku rufatiro, umuntu wese akisuzuma akareba koko ko ibyo bihe bitatu biranga ubuzima bwe, ko ashobora kwicara imbere y'Imana akavuga ati koko iyo nsubije amaso inyuma kugeza uno munsi ndabona hariyo igice cya mbere uko nari mbayeho, narizera umwami Yesu, hari n'igihe nahuye nawe mu ijambo rye mu bugingo bwanjye ambere umwami n'umucunguzi, hari ibintu byakoretse byatumye rero ubuzima bwanjye bwakurikiye butandukanye kure cyane n'ubuzima bwanjye nari ndimo mbere yo guhura na Yesu Kristo. Na niyo Paulo avuga mbere yuko dusoza mu rwandiko yandikiye Abefeso ibice 4 ku murongo wa 24, aravuga ngo mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Ngo mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanywe n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Nuvuga ngo iyo twakiri umwami Yesu Kristo bikuri tumaze kumva ubutumwa bwiza, Imana ituremamo, nubwo mu buryo bw'umubiri tukomeza kuba babandi, ariko imbere muri twe haba haremwe undi muntu mushya. Nicyo Bibiliya yita kuvuka ubwa kabiri. Ababyeyi bacu mbere batubyaye, ubwa mbere tuvuka muri iyi si mu buryo bw'umubiri. Iyo twakiriye Yesu rero, Imana yatubyara mu mwuka, noneho hakavuka muri twe umuntu mushya. Uwo niwe ahamagariwe gukura mu kugenda amenya Kristo, kubw'ijambo ry'Imana agaburirwa buri munsi buri gihe no gusabana n'umwami, umukage akagenda akuza wa muntu mushya kugira ngo ashobore kugenda akura ashushanywa n'ishusho y'uwo yizeye ari we Yesu Kristo. Kuko Yesu Kristo, Jesus est l'homme parfait, uko Yesu Kristo niwe cyitegererezo cyacu. Dore Imana iduhamagariye kumuka wera agenda duhindura, noneho tukazagenda duhinduka dushushanywa na Kristo, dufata ingeso ze, tugenda nkawe, tuvuga nkawe, dukora nkawe, twubaha Imana. Niyo mpamvu rero kuba umukristo ni ukuba ufite biriya bintu bitatu biranga ubuzima bwawe. Hariho mbere yo guhura na Kristo uko warubayeho, uhuye nawe uko byagenze, icyakurikiye nuko ubuzima bwawe bwahindutse kandi bukagenda buhindurwa ku munsi ku munsi. Nibyo Bibiliya yita kuva mu bwiza ujya mu bundi bwiza, kubera yuko Imana igenda iguhindura. Ariko ikibabaje nuko hari bamwe baherukira gusa bizera Yesu, ariko urwo rugendo rwo guhinduka kubyare mu bishya bikaba bitigeze bikurikira. Abandi nabo barahindutse koko, banezererwa umwami, bagenda babona ubuzima bwabo buhinduka ubwo bakibona ko batandukanye n'uriya muntu wa mbere atarahura n'ubutumwa bwiza bwa Yesu, ariko nyuma igihe runaka byarahagaze. Rero hari umwanzi w'icyo kintu gishya Imana iba yarakoreye mu muntu muri Kristo, ni Satani akorera muri iyi si. Niyo mpamvu tukwiye kumenya ngo hari ikintu tukwiye kwirinda kugira ngo kuba umukristo ntibizigere biburizwamo tugasanga twarasubiye mu mihango n'imigenzo gusa yo kujya gusenga, ariko kuba icyaremwe gishya bikaba byarahagaze, byarahanaguritse, ahubwo twongeye kuba muri za kamere za kera. Nibyo birayita kugenda umuntu yiyambura umuntu wa kera. Umuntu wa kera ni wa muntu igihe Yesu yarataraza muri twe. Iyo amaze kuza muri twe, twamaze kwivuga, aturemamo umuntu mushya. Ni nk'uruhinja ruvutse, rukwiye gukura rero. Umuntu mushya Imana yaremye muri wowe igihe wizeraga Kristo akwiye gukura, uwo muntu akwiye gukura kuzageza igihe Yesu azagarukira cyangwa urupfu ruje. Niyo mpamvu rero nashaka kuvuga ko muri kino gihe turimo, buri muntu wese mu bizeye Yesu Kristo yongera agaruke ku bisobanuro byo kuba umukristo icyari cyo, kugira ngo ntasange, nkuko twigeze kubivuga ubushize, ntasange yaratembanywe n'imbaraga z'isi n'iz'abadayimoni, n'irari rya kera rikaba yaragarutse akongera kuwimbata y'umubiri, noneho Satani akazajya amuhindagura nk'uko bahindura amashene ya televiziyo aribyo twise zapping remote. Satani akaba yifite telekomande ye, none wowe akagenda guhindagura nk'uko bahindagura amashene. Ntuza umukristu Satani ahindagura na remote ye, ahindagura na telekomande ye nk'uko umuntu ahindagura amashene, ahubwo ube umukristu koko w'umwimerere urangwa n'ibyo bintu bitatu: mbere ya Kristo,
uhuye na Kristo n'ingaruka byatanze mu buzima bwawe kugeza none umaze guhura na Kristo. Kugira ngo tube maso nidutembanywe tukabivamo nkuko twasomye mu gitabo mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo bice bibiri ngo tube maso dushinge imizi ku byo twizeye nitwemere compromis nidufata impu zombi nidufata inzira yoroshye isi twereka ngo natwe tube abakristu bidini gusaba imihango n'imigenzo ari ku rugendo rw'imbere mu mutima rwarahagaze urugendo rwo kugenda dushushanywa kugira ngo tuzagere ku rugezo rwo gusa n'umwami Yesu Kristo wizeye. Rero ni igihe cy'uko twongera gutekereza ku ijambo k'umukristu ivuga iki, ariko tukabaza Bibiliya icyo ivuga, icyo yita definition itanga ku ijambo umukristu. Hanyuma none tuzamenye tuti turibo cyangwa ntituribo, ndi umukristu nk'uko birivuga cyangwa sindiwe. Ntabwo ari umukristu nk'uko isi imudefinisa imuvuga, ukwiye kuba umukristu nk'uko Bibiliya imudefinisa imuvuga. Mana ndagushima kuri iri jambo. Mwami turi mu bihe koko bitoroshye, ibihe tuturagwana intambara za nyuma mbere y'uko ugaruka, kandi Satani tuzi ko akaza umurego muri kino gihe n'ingabo z'abadayimoni be kugira ngo ahagarike mwami umurimo watangiye mu bantu bakwizeye, umurimo wo kubakuza mwami muri ubwo bugingo bushya. Mwami buri muntu wese mukangure kugira ngo ashobore kumenya uko uhagaze imbere yawe, kugira ngo wa munsi ntazatungurwe ariko azasangwe mwami ahagaze neza umwishimiye, akwitegure nk'uko umugeni yitegurira umukwe. Ndasenga n'abatara kumenya mwami kugira ngo ubuntu bwawe ubagereho. Amazi atarari inkombe nko mu gihe cya Noa yaburiye abantu barabiseka, ariko amaze kwinjira muri ya nkuge muri bwa bwato yakoze, hanyuma mwami Imana ni we wakinze urugi, hanyuma umuzure uratangira abantu bariruka hirya no hino, ariko byari byarangiye. Hanyuma umuzure urabatwara bose, abantu umunani gusa ngo nibo barokotse, Noa n'umuryango we. Mwami udufashe muri iki gihe kugira ngo abavandimwe bose hirya no hino ku isi batarakumenya umucyo wawe mwami, umucyo w'ijambo ryawe ugere kuri benshi, kugira ngo ubahe umutima wo kwizera, kugira ngo bakizwe mu gihe ubuntu bwawe bukiriho, mu izina rya Yesu, amen. Ukeneye kurushaho gusobanukirwa, urifuza inama, waduhamagara kuri 0784 26 18 00 ndetse na 0788 46 00 55 cyangwa ukatwandikira kuri info@bethelchurches.net.